Mache ntabwo yari yoroshye, ariko nkatwe ku giti cyacu turishimye kuba dutsinze ekipe ya Rayon Sports. Ndumva njyewe kugera kuva najya muri polisi nibwo natsinda Rayon Sports. Mache natwayitsinze ari muri match amikare, ariko mu mateka ya polisi ubundi ntabwo ishobora. Rero twari twaganiriye nk'abakinnyi, turavuga tugomba gutsinda Rayon Sports kuko abakinnyi beza n'undi bagaragarira kuri match nkuru nk'iyi ngiyi. Icyadufashije cyane Rayon Sports twari twarayizeho, twakinnye tuyipresa tuyisanga iwabo cyane, nibyo twari twavuganyeho, nibyo coach yari yatubwiye tuyipresse, kuko urumva twe twari tumaze n'undi tuvuye muri shampiyona yindi twari turi mu gaturunwa, imbaraga twari tuzifite. Urumva rero bo bari barahagaritse, ariko twe twakomeje dukina. Izo mbaraga rero n'ubundi nizo twaje turakomezanya tuyishyiraho ritme, n'Imana iradufasha turatsinda. Abandi bahise bajya muri ropo, ariko twe dukomeza dukina. Urumva yaradufashije cyane ko bituma umukinnyi aguma muri mood ya match, byadufashije cyane. Komentari kuri duweli yawe na Ogera inshuro nyinshi, ubundi ni umukinnyi ugora abantu nimero gatatu, uyu munsi baje kumugeraho baje kumumari. Komentari ku buryo mwakinanye, uburyo wamubonye? Ogera ni umukinnyi mwiza, ko naje gukina nawe, kocha yamunyeretse ko hari n'amavideo yagiye atwereka, urumva nari muzi bihagije, ntabwo yari gukina ko amakarite nagiye nyareba cyane. Urumva ni umukinnyi mwiza cyane, bisaba ko umuhoraho, umuhoza ijisho, kandi iyo umwitayeho cyane urakina. Utanga mood mu bakinnyi kuri mwebwe ba Police FC muhagaze mute mu buryo rusange? Ya mood tumeze neza, turishimye kuba dutsinze Rayon Sports, biradufasha no gutsinda n'izindi matche, n'indi match tuzakurikizaho ya APR muri shampiyona, nayo ni match ikomeye, nayo tugomba gutsinda kuko igikombe bigaragara ko ziturusha amanota menshi, ariko tugomba gukina tukegera hafi. Twatakaje match nyinshi, coach aratubwiye ko tutagomba gutakaza izindi match, ko dufite match akomeye n'igikombe cy'amahoro, kandi bizadufasha cyane. Umudu turimo rero turi muri mudu nziza cyane yo gutsinda ama match ayandi akurikira.